Jesus. Yego, ko mwana wabuze se akabura n'urushako. Ariko se, ariko mwakabyaramwe, ariko mwakabyaramwe, ariko babyeyi babyaye bakobwa bakowe, ibi ni ibiki koko? Ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki? Don't run! Mureke, mureke, don't run! Ya telefone. God have mercy upon us. Kabona munsi y'ahantu buriya ntabwo ndimo kureba. No. Urabona ukuntu ari uruzungu wumva wantu. No, no, no. Mama, mama, mama. Aujourd'hui aussi, c'est un autre. Yeah. Oh, yeah. Le monde part en couille. Oh, yeah, no, no, no. Ayẹlẹ o, ìbòsí o. Ayédorí kodò kò yé ni mọ́. Zuzuze ubundi. Mana, genda kubwira umumeri wawe, umva ngiye kugenda bite mugwamo fresh wa kintu nta bintu byanjye. Dore ikibazo rero zirangwa n'abafite. Ese baby, wowe urabiyobewe? Mana, tugende ubundi ngewe ntunze ngewe nta kintu yaza ambwira nswiki ndarara nswiki. Okay, Reka twigendere nkubwire. ntare. Hey. Zana fege bamuswitana udatuma umumere yitaba. Batse mbanze nkuremo umwe wa kintu. Umva baby, si ukukwemeraho umukecuru ndabizi ubu yanaryamye cyangwa akaba arimo kukukirimo nta bunyindaro yaza nzanawe uzi swingi numva afite buriya kariya kuma kari kameze neza. Umva nkuravuye ngewe kecuru ndabazi mana iriya rimeri ryawe ndarikarage sensa nk'abahariwe bwo. Ah, senge se aho ngaho yahita ajya kunywa akagage. None se mana reka nkuravuye sibyo tugiye kunasangira ariko bro umva nkubwire se bebe. Ubu uzi ukuntu bimeze ubu nta nubwo yananzana ubu nubwo ubu fakini Ngewe yaba ambwira ibiki se? Abameri ni ikintu umenyereye umva turahuza bya danger ahubwo wowe mbwira. Wallahi ako mani mbe urabona uburyo uba unconesheje. Wallahi. Ubu uraza wigira ibintu nk'ibyo ngibyo ubundi wowe nzamuye hano gute? None se ko nari nzi ko ngiye kujya none se kunywera mani kuma. Ntumbwiye ngo urashaka ko ndeba irimeri ryawe? Harya nabikubwiye. Ahubwo ducomoka tugenda turi ndikaragiye mu masenkisa mani turigwemo fresh wagwana. Urazifite. Ese bro amafaranga ni ikintu mbuze abantu subiza. Umva tugera mu rugo uyitunamo urumva. Umwuma uragukoma nuwuhe? Oya nta mwuma nshaka nashaka ibintu ujye ugabanya ibintu Ntunze rero by'imikino. Ibintu by'amafuro umva bro. Ako fege kumanya Ibintu kutayimara. by'amafuro ntabwo mbishaka iwanjye jyewe niba atari umwuma nkukoma umbwire tubyihorere wallahi. Kasongo yeye mombali nanga Kasongo mbona wewe songa libala ubo yeye Kasongo mbona wewe mombali nanga eh. Atalia mama yake kama naye. Katonda w'amaanyi, Katonda wa kisa. Akawumbi k'embuufu. Kasongo yeye mombali nanga. Kumanina. Essaawa yonna. Jesus. Yego ko mwana wabuze se akabura n'urushako. Ariko se, ariko mwakabyara mwe, ariko mwakabyara mwe, ariko babyeyi babyaye bakobwa bakowe, ibi ni ibiki koko? Ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki? Ariko se, ariko iyo Imana nsenga iranyumva, mba ncurangira abahetse. Ariko we, bagenzi banjye, ariko we, ariko naruhira kuri uyu musozi, ariko nararutanze koko. Ubu ngiye kuba iciro ry'umugani kuri uyu musozi ngo nabyaye nabi, wagakubitwa n'inkuba. No. No. Inkuru yabaye ikira, inkuru yabaye iki, yarwaye, comekeraho. Ihangane bro, imana iri ni irimeri ryawe se wallahi? Iyo ni mere nakubwiraga, wamubonye? Muvugishe, muvugishe. Don't run! Muripe! Muripe, don't run! Irimeri ryawe ya telefone ya. Ariko ababyeyi babyaye we, ayo data wabyaye we, yababa we, yababa nyirangare we, yababa we, ariko se aba bana batuboshe, yababa umuntu wandogeye, ariko nzajye kuraguza nshaje, nzajye kuraguza, ariko Mana yanjye, ariko umuntu wandogeye we, akandogera abana, akandogera umuhungu, akandogera abakobwa, se ubu ninde koko kuri uyu musozi? Nanjye nzajye kuraguza koko? Ese we, ndasenga, ndasheguza, ubu nzahugire mu by'Imana kuko ntajya, ariko nzahugire mu bintu ngo ndasenga, nsenga, urubyaro rwanjye rwose rubaye ibigoryi, rubaye ibicucu, noneho baje banywa n'itabi. Yewe, gusaza nabi. None se mama, bite? Bigenze bite se? Ndeka wa mwana we, nawe ndeka. Uvuze Ndeka rwose. witunganya, ndi muri Nditunganya wowe se? toilette. Iyo ndobo ni ikigana n'indobo. Mvuye kumena inka ari Kandi nyina. imbere nawe, gatsindwa n'Imana. Umanuka. Kandi ibyo bidobo imbere rwose. Mbese nimara kwijugunya nijoro ndanyara mu Cyane uyibika ugaruka aha ngaha, vana ibyo bidobo imbere gato, vana ibyo bidobo imbere, ngira ibiza binywa itabi nawe uzane ibidobo imbere, ariko naruhaho. Ibintu ndimo ko numva nta hantu bizageza, Wazajya kubaza Jane ahantu yavurije bariya bana be, ko nduzi nanjye abanjye bagiye gufatwa nk'abe. Ibi bintu ndimo ni ibiki? Ibintu ndimo ni ibiki? Ngo ndasenga, ngo za niba turi, oya, oroshya akabando kanjye karihe? Nsinzi Joshua we, akabando ka oroshya.